Icyigisho cy'uyu mugoroba cyitwa Intambara y'Ibihangange, kandi uyu mugoroba turasubira kwibanda muri Bibiliya. Uku ni ukugaragazwa kw'Ibyahishuwe igice cya 12. Igitabo cy'Ibyahishuwe cyanditswe na Yohana. Ibyahishuwe ni uburinzi bw'Imana ngo irinde abantu ubuyobe bwo mu minsi iheruka. Nk'uko twabibonye, Ibyahishuwe bitubwira neza abagomba guhangana mu minsi iheruka, abazaba bashishikajwe no kuzana ubuyobe n'uburyo twaburwanya. Icyo gitabo gisobanura neza ibibazo biri hagati y'imbaraga z'icyiza n'imbaraga z'ikibi, kandi n'incamake irimo. Ubusobanuro burambuye bw'iyo ntambara bugaragazwa mu gice cya 12 n'ibindi bice bikurikira igice cya 12. Uyu mugoroba turaza kureba ku by'intambara, kandi turaza guhitamo ingingo imwe cyangwa ebyiri z'ingenzi, maze ibindi tuze kubireba mu cyigisho gikurikira, kugira ngo ducukumbure ngo uyu ninde uri kuvugwa. Intambara rero ntabwo yatangiriye muri Edeni gusa, ahubwo na mbere yari iriho. Ariko mu itangiriro igice cya 27 aravuga ngo Imana ireba umuntu ngo agire ishusho yayo. Afite ishusho y'Imana niko yamuremye, umugabo n'umugore niko yabaremye. Iki ni ikiremwa gishya gitangaje, aho Imana yaremye ikiremwa cy'umugore n'umugabo. Kandi Imana iravuga ngo tureme umuntu agire ishusho yacu, aho yacu iragaragaza ubwinshi, batware amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga n'ibikururuka hasi. Iyi ni inshingano nshya isumbwe rishya. Kubera ko hano Imana iri kurema icyaremwe ariko kigiye kugira ubutware, nta mumarayika n'umwe ufite ubutware, kandi nta n'umumarayika wigeze aremwa ngo abe umugore cyangwa umugabo. Iki cyari icyaremwe gishya. Bibiliya idusobanura neza ko abamarayika batameze nkatwe. None kuki Imana yashobora gukora ikintu nk'icyo? Murabibona, Imana yari irimo kurema ubwoko bw'icyaremwe buzashobora kumva icyo Imana ivuga, yewe no mu bushobozi bwayo bwo kurema. Kubera ko kubyara no kurera uwo mwana bishobora gutuma dusobanukirwa n'icyo urukundo rw'Imana risobanuye. Iyo tubyaye abana hano ku isi, tuba tuzi ko tugomba kubarinda mu buryo bwose. Urukundo rurabidusaba. Ese ibyo ntibyumvikana? Urukundo ruduhatira kubikora. Rero Imana yabashyizeho uburyo bwo kurinda ikiremwa cyayo. Ubwo burinzi buzwi nk'amategeko y'Imana. Ariko Imana yumviswe nabi n'ibiremwa byayo, kubera ko bumvaga bizeye ko batwawe n'ayo mategeko, nubwo bari ibyaremwe by'Imana bitangaje. Rero iyi ntambara yaravutse, Imana irasubiza kuri iki kibazo, nubwo byari ibyaremwe bidasanzwe. Imana ibaha umugisha. Imana irababwira iti mwororoke mugwire. Nta mumarayika n'umwe Imana yigeze ibwira ibi. Mwimenyereze ibirimo mutware, kandi n'ibi nta wundi mumarayika yigeze ibibwira. Imana niyo yonyine ifite ubutware ngo mutware amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'ibintu byose bifite ubugingo by'ingenzi byigenza hano ku isi. Itangiriro 1:23-28. Uwiteka Imana imeze igiti cyose cy'igikundiro cyera imbuto ziribwa, imeza n'igiti cy'ubugingo hagati muri iyo ngobyi, imezamo n'igiti cy'ubwenge bumenyekanisha ikiza n'ikibi. Rero Imana yabahaye amahitamo. Imana iravuga ngo ngaho nimuhitemo. Ukwiye guhitamo kumenya icyiza kandi ugakora icyiza, cyangwa ugahitamo ukumenya ikibi maze ukagira umubabaro n'agahinda n'urupfu. Amahitamo ni ayawe. Uri icyaremwe cy'umudendezo, ukwiye guhitamo. Impano iruta izindi mana yaba yarashyize hano ku isi ni impano yo guhitamo. Kubera ko hatariho impano yo guhitamo, twaba turi nk'amamashini. Kandi umuntu kugira ngo akunde undi byaba ari agahato, cyangwa se ukubyihata cyangwa kubw'itegeko, ariko ntabwo byaba ari kubw'uko wabihisemo. Ibyo rero ntabwo byaba bisobanutse. Ariko kamere
bwite y'uguhitamo isaba ko mu kuri tugira amahitamo. Ibyo bisobanuye ko dushobora guhitamo kurwanya Imana, kandi ibyo byari ikigeragezo Imana yari ifashe. Ntabwo byayitunguye, Imana yari iteguye gupfira icyo kigeragezo. Inzoka yarushaga uburiganya inyamaswa zo mu ishyamba zose Uwiteka Imana yaremye, maze ibaza uwo mugore iti, ni ukuri koko Imana yaravuze iti, ntimuzarye kuri iki giti cyose cyo muri iyi ngobyi? Rero inzoka yabajije mu byo Imana yavuze, n'uyu munsi niko ibaza, imenyereye uburiganya, ibyo byitwa ugukemanga mu rwego rwo hejuru. Imbuto z'ibiti byo muri iyi ngobyi twemerewe kuzirya, ariko Imana yaravuze ngo ntimuzarye ku mbuto z'igiti kiri hagati y'ingobyi, ko umunsi mwakiriyeho no gupfa muzapfa. Itangiriro 3:2. Mu yandi magambo, urupfu ni rwo ngaruka. Bisobanuye ko niba udahisemo ugukurikira ubushake bw'Imana, ingaruka zizaba ukugubwa nabi, urupfu, ukurwara, ibyorezo. Ibyo bintu byose bizakugeraho kubera ko uba witandukanyije n'ubushake bw'Imana. Ayo ni amahitamo yawe bwite. Adamu na Eva bahisemo kudakurikiza ibyo Imana ibasaba. Byanditswe mu Itangiriro 3:24, haravuga ngo nuko yirukana uwo muntu, kandi mu ruhande rw'iyo ngobyi yo muri Edeni rwerekeye iburasirazuba ihashyira abakerubi n'inkota yaka umuriro izenguruka impande zose ngo ibuze inzira ijya kuri cya giti cy'ubugingo. Rero umuntu yirukanywe atariye ku giti cy'ubugingo, ese yaba yarahise apfa muri ako kanya? Hoya, yaragiye gukomeza, yaragikomeye muri ako kanya, kandi byamutwaye igihe kirekire kugira ngo apfe. Urupfu turi kuvuga hano ntabwo ari urupfu rw'umubiri, turi kuvuga urupfu rwa byose, kandi ibihembo by'ibyaha ni urupfu. Abaroma 6:23. Ntabwo ari uguhindurwa ubanje kuva ahantu hamwe ukajyana ahandi, ni urupfu. Uko niko biri bivuga. Iminsi yose Adamu yaramye ni 930 arapfa. Itangiriro 5:5, yarapfuye. Ese Imana yaba yararekeye uyu muntu mu rupfu? Oya, yari yaramuhaye isezerano, yaje gupfa. Itangiriro 3:15 ngo nzashyira urwango hagati yawe n'uyu mugore, no hagati y'urubyaro rwawe n'urugwe, ruzakumena umutwe nawe uzarukomeretsa agatsinsino. Itangiriro 3:15. Ese Eva yaba yarahise atangira kugira ibibazo kuva icyo gihe no gukomeza? Eva nawe yaje gupfa nyuma y'icyo gihe. None ninde uri mu bibazo ubu? Mu by'ukuri iryo somo ntiriganisha kuri Eva. None se uwo mugore ninde? Ibyo ndaza kubigarukaho. Umugore muri Bibiliya, iyo bikoreshejwe mu buryo bwa gihanuzi, abashushanya ubwoko bw'Imana. Ibyo turaza kubigarukaho. Rero iyo Bibiliya ivuga umugore cyangwa umugeni, aba ari igishushanyo cy'abiyeguriye Imana, aba ari ubwoko bwayo. Mu yandi magambo haravuga ngo nzashyira urwango hagati y'ubu bwoko bw'Imana no hagati y'urubyaro rwawe, urubyaro rw'inzoka, ari bo bwoko bwa Lusiferi, ubwoko bwa Satani, n'urubyaro rw'uwo mugore, biri mu bumwe. Kandi muri urubyo rubyaro rw'uwo mugore niho azaturuka uzakiza inyokomuntu. N'urwo rubyaro niko Pawulo abivuga, nawe abishyira mu bumwe, bishushanya Yesu. Kandi buri wese uri muri Yesu ashobora kugira ubugingo buhoraho binyuze muri Yesu. We ni igitsina gabo, urubyaro, umukiza azakumena umutwe, nawe uzamukomeretsa agatsinsino. Rero hazaba intambara hagati ya bombi. Itorero Gatolika rya Roma ntabwo bakunda uko byanditswe, kuko kuba umugore yakoreshwa nk'ushushanya itorero babihindura ko ashushanya Mariya. Kandi icyo gihe ntabwo Mariya yari yakabaho, kandi nta nubwo yari agiye kubaho vuba, kuko yari kuzabaho kera cyane. Inzoka yari kuba igiye kubiyoboye by'igihe cy'imyaka myinshi, kandi ibyo ntibisobanutse. Ingeri ya Bibiliya yo kuri internet y'Abagatolika yitwa Douay-Rheim iravuga ngo nzashyira urwango hagati yawe n'umugore n'urubyaro rwawe n'urwe,
uwo mugore azakumena umutwe kandi nawe uzakomeretsa agatsinsino k'uwo mugore. Uko rero ni ukugoreka ubutumwa bwiza, kandi ibyo hari undi muntu bihita bihindura umukiza. Rero bigaragara ko guhera mu itangiriro y'intambara yahozeho. Mu byashoje cy'icyo cya 12 niho tubona aya mateka. Ikimenyetso gikomeye kiboneka mu ijuru, mbona umugore wambaye izuba. Murabibona? Ikimenyetso gikomeye, umugore wambaye izuba. Ni ukwezi kwari munsi y'ibirenge bye. Aho hari ibimenyetso bibiri, ukwezi n'izuba. Ku mutwe we yari yambaye ikamba ry'inyenyeri 12, umubare 12 ufite ubundi busobanuro. Kandi yari atwite, nuko atakishwa no kuramukwa ababazwa n'ibise. Ubugaturika burabigoreka maze bukabigisha ko Mariya yari agiye kubyara. Ariko uramutse ubyize nk'ubuhanuzi, ibyo bisobanuye ko mu bwoko bw'Imana ariho Mesiya azaturuka. Ibyo nicyo bisobanuye. Mu ijuru haboneka ikindi kimenyetso, mbona ikiyoka kinini gitukura gifite imitwe 7 n'amahembe 10 no ku mitwe yacyo gifite ibisingo 7. Ibyo bintu byose twabivuzeho mbere, ikiyoka nk'uko turi bubibone ni Satani, ni Lusiferi, umumarayika waguye, imitwe 7 nk'uko twabibonye mu gitabo cya Danieli, uburyo amami yose yo mu isi afite imitwe 7 uyashyize hamwe. Rero mateka hazaba intambara n'amahembe 10 n'amakamba 7 ku mutwe wayo. Rero Lusiferi ni umuyobozi w'umwimerere. Inyuma y'ibyo tubona biba amahembe 10 na amami. Aha kuri uru rubuga rwa interineti rw'abagatulika nk'uko twabisomye mbere, hari ubundi buryo babivugamo hano ngo ntibitangaje ko umugore azanesha inyamaswa itukura nk'uko ibyanditswe bivuga guhera mu itangiriro. Nk'uko itangiriro 3:15 bavuga ngo nzazana urwango hagati yawe n'uyu mugore n'abagukomokaho n'abakomoka kuri uyu mugore. Uyu mugore azakumena umutwe nk'uko nawe uzaba witeze kumukomeretsa agatsinsino. Ni iyihengeri ya Bibiliya bari kubikuramo. Barimo kubikura mu ngeri ya Bibiliya bagaturike, se sibyo? Bari kubikura mu ngeri ya Bibiliya y'Abajezuwite. Nta nubwo n'ingeri yabo ubwayo yitwa Good News Bible ibivuga gutya. N'ingeri ya Bibiliya y'Abajezuwite yonyine ibivuga gutyo. Niyo yonyine yabigoretse. Baba barabikoze batabizi cyangwa babizi, gusa byumvikana ko ari kugira ngo basigasire imyigisho y'ibukamana ryabo. Bakomeza bavuga ngo kuri Mariya, umugore w'ibyanditswe, umugore w'abagabo, ibi mubyiteho ngo wubahirize amategeko y'Imana kandi ukomeza ukuri kwerekeranye na Yesu. Uko ni ukugoreka ibyanditswe mu kuri, kuko siko bivuga. Ariko njye ndi kubisoma ni inyandiko zigoretse bakuye mu byanditswe gice cya 12:17. Biratangaje cyane. Rero ibyahishuwe gice cya 12:17 babishyira kububaha Mariya kandi bagakomeza amategeko ye. Ese ibyo si byo mukuri bari kuvuga? Itorero rigaragaza ubwiza bw'amagambo y'ubwenge. Mariya umucyo uturuka mu rumuri rw'iteka. Mariya n'ubwiza bugaragaza ubushobozi bw'Imana. Mariya niwe shusho yizewe Imana bwe. Nande mu byukuri ugaragaza ishusho y'ubwiza bw'Imana ni Yesu. Aha rero tubafite intambara hagati y'izo nyigisho zombi. Kubera ko Mariya yuzuye ubuntu, muri Luka 1:28, itorero binyuze muri Papa Piyo wa 9 mu gitabo Ineffabilis Deus, itegeko nshinga ry'abapostolike, ryagaragaye ku itariki ya 8/12/1854 ryemeje imihango. Ijambo umuhango barabizi ko ritemewe na Bibiliya, ngo ni umuhango uvuga ko Mariya ahinduye ikiremwa gitunganye. Rero itorero gatulika rishyira ibyahishuwe 12 kuri Mariya. Kandi hano hari inyandiko ivuga ko dukurikiza amategeko ye kubera ko aho hari intambara. Papa ashobora guhindura amategeko nk'uko byanditswe mu gitabo Pompta Biblioteca 2. Kandi ntituriwe ku mategeko 10 nk'uko yatanzwe n'itorero gatulika rya Roma. Muri Bibiliya yabo bwite yanditswemo uko bikwiriye, gusa muri Gasigisimo ho harimo ikibazo. Amategeko y'umwimerere nk'uko yatanzwe n'Imana aravuga ngo
nukagizindi imana amaso yanjye nahandi hakavuga ngo nduwiteka imana yawe nukagizindi imana amaso yanjye aho bimeze kimwe itegeko rya kabiri nukiremegisha kibajwe cyangwa igisenshisho yose iri hejuru mu ijuru cyangwa hasi mu butaka nukabye kubita imbere n'ibindi aho hari itegeko bakuyemo muri gatagisimu ya Roma barikuyemo aho ngaho kurundi ruhande itegeko rya gatatu nukavugira izina ry'imana mu busa cyangwa mu binyoma aho barabihinduye muri gatagisimu rihita rindwa itegeko rya kabiri ese murabibona wibuke kweza umunsi w'isabato wibuke kweza umunsi w'isabato ntabwo itegeko rya gatatu aho ngaho ryari rya kane n'andi mategeko asigaye namwe ni ntukice wese na nyoko ntukibe n'andi gukomeza kumanuka ntugashinje ibinyoma mugenzi wawe ntugashinje ibinyoma mugenzi wawe ariko itegeko rimwe bakuyemo rero bituma kugira ngo nibuze icumi hari rimwe bagomba kugabanyamo kabiri ari ryo rivuga ngo ntukifuze ari ryo Pawulo mu by'ukuri yagaragaje nk'aho hari itegeko rimwe aravuga ngo ntukifuze inzu ya mugenzi wawe cyangwa umugore wawe cyangwa ikindi kintu cyose cya mugenzi wawe ngaho murebe ukuntu babihinduye kandi bikaba bidashobora kumvikana nko gufata buri gice kigahindura itegeko ryacyo ngo ntukifuze inzu ya mugenzi wawe ibyo ntabwo rwose bisobanutse kuba ryakwitwa itegeko rwacyo maze ikindi gice bakigira itegeko rya cyenda ngo ntukifuze umugore wa mugenzi wawe uko biri babonye ko umugore ari ingenzi cyane kuruta inzu maze bafata ikindi gice cyasigaye kuri iryo tegeko rya cumi baravuga ngo ntukifuze ibintu bya mugenzi wawe barigabanyijemo rero uprotestani mu gusaba imbabazi kwabereye i Wurzburg baciye bugufi maze babishyira mu buryo ariko ubwo amategeko ntabwo yagize agaciro rero ubwo ni ubucurabwenge bukomeye itegeko rimwe ryakuwemo kandi ubu hari irindi tegeko ryasimbuwe isabato ubu nabwo ntabwo ikiri umunsi wa karindwi ahubwo isigaye ikorwa ku munsi wa mbere kandi itegeko rya cumi ryagabanyijwemo kabiri kugira ngo n'ubundi tugumane amategeko icumi rero aya ni amategeko y'ubugatulika kandi nabo bakurikira Mariya nabo bakurikira Mariya bakwiye gukurikiza aya mategeko nk'uko turi buze kubibona mu kindi cyigisho gitangaje cyane cy'intambara iri hagati y'abayobozi babiri Imana yo mu ijuru n'igikomangoma cy'isi turakomeza inkoranyamagambo y'abagatulika irahamya ngo itorero nyuma yo guhindura umunsi w'ikiruhuko iwukuye ku isabato y'abayahudi cyangwa umunsi wa karindwi w'icyumweru ikawushyira ku munsi wa mbere w'icyumweru iryo tegeko ryahindutse itegeko rya gatatu kandi ryari ryakagombye kuba itegeko rya kane aha rero bari kwihamiriza ko hari iri tegeko bakuyemo kuko bitabaye ibyo itegeko ntiryari kuba itegeko rya gatatu barabyamiriza ngo niwo cyumweru ari wo munsi wo kubaha Uwiteka ariko Yesu aravuga muri Matayo 5:17 ngo mwitekereze ko naje kuri amategeko n'ibyahanuwe sinaje kubikuraho ahubwo naje kubisohoza naje kubikomeza maze Yesu arakomeza avuga ati nta n'agace k'inyuguti kazigera kava ku mategeko kugeza aho byose bizashirira kugeza aho ijuru n'isi bizakurirwaho nta gace k'inyuguti kazigera kava ku mategeko rero ushingiye kuri Bibiliya amategeko azahoraho iteka abagatulika barimo bakavuga ngo oya turi hejuru ya Bibiliya dushobora guhindura amategeko ibyahishwe 12:4 umurizo wacyo uyu ni umurizo w'ikiyoka ukurura kimwe cya gatatu cy'inyenyeri zo ku ijuru kandi witegereje kuri uko kuringanira kw'amagambo ya Giheburayo muri Bibiliya uzasanga ko izo nyenyeri zishushanya abamarayika mu buryo bwa gihanuzi rero dushobora kuvuga ko Satani yakuruye kimwe cya gatatu cy'abamarayika bo mu ijuru abajugunya mu isi icyo kiyoka gihagarara imbere y'uwo mugore waramukwaga kugira ngo namara kubyara gihere ko kirye umwana we kimusosobe rero mu bwoko bw'Imana niho hazaturuka Mesiya kandi Satani yari ategereje igihe cyo bizasohorera nk'uko igihe cyari cyaragaragajwe mu gitabo cya Daniyeli kandi yitegerezaga ndetse anategereje ivuka ry'uyu mwana yashakaga guhita amwica ako kanya abyara umwana w'umuhungu uzaragiza amahanga inkoni y'icyuma umwana we arasahurwa ajyanwa ku mana no ku ntebe yayo mu isomo rimwe gusa dufitemo ukuvuka kwa Mesiya n'umuzuko we no kujyanwa mu ijuru kwe
byose biri muri iri somo rimwe. Kandi murabona ko iri somo rivuga ku mwana w'umuhungu, ariko abagatulika bo bashaka kubihindura, maze bakavuga ko ari ukujyanwa mu ijuru kwa Mariya. Kandi bavuga ko Mariya yapfuye, ariko akazuka nyuma akajyanwa mu ijuru. Ibintu byose n'ibihimbano by'ibyiganano. Uwo mugore ahungira mu butayu, aho afite ahantu yiteguriwe n'Imana kugira ngo bamugaburireyo kumara iminsi 1600. Rero uyu niba ari Mariya, dufite ikibazo hano. Kubera ko ni gute Mariya yujuje ubuhanuzi bwo guhungira mu butayu mu gihe cy'imyaka 1600? Iyi ni imvugo ya gihanuzi. Dukomeje, haravuga ngo mu ijuru habaho intambara, ni ukugaruka inyuma Imana iri gusobanura uko byagenze mu ijuru, impamvu hari intambara hano ku isi. Kandi arakomeza avuga ngo mu ijuru habaho intambara, Mikayeli n'abamarayika be batabarira kurwanya cya kiyoka, ikiyoka kirwana n'abamarayika bacyo. Rero higeze kuba intambara mu ijuru. Igishusho 12:8 haravuga ngo ntibanesha. Rero ikiyoka ntabwo cyanesheje, kandi mu ijuru ahabo ntihaba hakiboneka. Rero 1/3 cy'abamarayika kigometse ku ngoma y'Imana. Iyo igomba kuba ari intambara yari mu bitekerezo by'abamarayika. Kandi ntekereza ko Satani yabikoranye amayeri menshi yo kuyobya twe tutashobora kumenya. Akwirakwiza urwango, akwirakwiza ubuhemo, akwirakwiza ko abamarayika bayobejwe, ko we nk'umumarayika w'ingenzi mu ijuru atajya ahabwa ikuzo n'icyubahiro. Ni amateka ababaje. N'uyu munsi niko abikora. Buri muntu wese afite inzara y'icyubahiro, kandi yamarwa no kubona ko abantu bose baza bakamupfukamira. Kandi aho niho yumva aguwe neza hano ku isi. Kandi byashoboka ko ibyo ari byo yagiye agerageza mu ijuru. Ariko nubwo Yesu yari azi ko afite ibyo byose, ntabwo yigeze akoresha ubwo buryo. Ntabwo yigeze ahatira ngo amuramye, ahubwo imico ye yarivugiraga. Rero habayeho ubwigomeke mu ijuru, ariko Satani ntabwo yigeze atsinda, kandi ahabo mu ijuru ntihabakiboneka. Mikayeli n'abamarayika be, none Mikayeli ni nde? Abahamya ba Yehova bazakubwira ngo ni marayika ukomeye. Marayika ukomeye. Ariko se Mikayeli bisobanuye iki? Mihayel, Mikayeli, ushobora kubireba no mu bitabo by'abana. Mikayeli bisobanuye iki? Bisobanuye ngo uwo umeze nk'Imana. Numeze nk'Imana. Igihe Imana yazaga hano ku isi imeze nk'umuntu, yagombaga kwitwa Immanuel. Bisobanuye ngo Imana iri kumwe natwe. Izina rye ni Yoshua, Yave, Umukiza. Murabona ko iryo zina rifite ubusobanuro. Ariko uyu munsi dufite amazina, ariko bikarangiraho. Ariko mu gihe cya Bibiliya, izina ryabaga rifite ubusobanuro. Ubusobanuro bwihariye. Rero ayo mazina uzasanga yaragiye ahindurwa muri Bibiliya. Ese mushobora gutekereza ikintu nk'icyo ko cyo guhindura izina cyaba ku impamvu runaka? Ese Yakobo ntiyahindutse Isirayeli? Isirayeli. Yakobo bisobanuye umuriganya, ujya mu mwanya wundi. Yavutse ari uwa kabiri, ariko yahindutse imfura kubwo kuriganya mukuru we. Ariko yaje kubyihana nyuma, yihana bimuturutse ku mutima. Ariko igihe yabonaga Kristo, igihe arwanaga n'Imana kubw'imbabazi, yicuza ibyaha bye, yaje kwitwa Isirayeli. Niwe warwanyije Imana maze aranesha. Murabibona? Ibihe byarahindutse kubera ko hari impamvu zabihinduye. Rero Mikayeli ni uwo umeze nk'Imana. Reka tumurebe. Mikayeli muri Daniyeli igice cya 10:21 yiswe umutegetsi wawe. Rero niwe muyobozi w'ubwoko bw'Imana. None nde muyobozi w'ubwoko bw'Imana? Ni Yesu.
ariko Yesu yari mu ijuru mbere yuko aza hano ku isi. Ese ibyo si ukuri? Yego, yari mu ijuru mbere yuko aza hano ku isi. Kandi ntabwo yari Yoshua Yave umukiza waje kudupfira, oya. Yari Mikayire, bisobanuye uwo umeze nk'Imana. Reka dukomeze. Maze icyo gihe Mikayire wa mutware ukomeye ujya uhagarikira abantu bawe. Daniyeli 12:1. Ninde mutware ujya uduhagararira? Ni umwe gusa, kandi Bibiliya ibisobanura neza. Yesu ni wenyine ujya uduhagararira. Nyamara Mikayire ariwe marayika ukomeye ubwo yatonganaga na Satani, agira impaka nawe intumbi ya Mose, Yuda 9. Ninde ufite uburenganzira bwo kuburanira intumbi y'umuntu kugira ngo azurwe? Ninde? N'Imana yonyine. Yesu gusa niwe ufite uburenganzira bwo gukora ibyo. Ese yaba yarazuye Mose mu bapfuye? Yego. Ese ni gute tubizi? Kubera ko Mose yagaragaye na Yesu ku musozi wo kurabagirana, wo kurabagiraniraho ubwiza. Kandi gute tubimenya aha yarazutse? Kandi ninde wundi bagaragaranye? Ni Eliya. Kandi Eliya ntabwo we yigeze apfa. Eliya rero ashushanya abazahindurwa batabanje gupfa, kandi Mose agashushanya abazazurwa binyuze mu mbaraga za Yesu maze bagahabwa ubugingo buhoraho. Reka turebe niba Bibiliya ikoresheje ijambo marikomeye kuko umwami ubwe, kandi turabizi ko uwari Yesu Kristu azaza amanutse ava mu ijuru arangurira ijwi rirenga hamwe n'ijwi rya Mariko ukomeye n'impanda y'Imana, nuko abapfuye muri Kristo ni bo bazabanza kuzuka. Rwambere kwa Tesalonike 4:16, Yohana 5:28 aravuga ngo, ariko ijwi ry'umwana w'umuntu, rero ijwi rya Mariko ukomeye ni ijwi ry'umwana w'umuntu. None uwo ninde? N'Imana. Ijambo Mariko ukomeye rishobora gusobanura marayika w'umariko ukomeye, ariko nanone bisobanuye uhabwa ubutumwa ukomeye. None ni ubuhe butumwa bukomeye bw'ubumana? Ni ukwigaragaza k'ubumana igashobora kudukoraho, ikatwegera, ikavugana natwe, maze bigashoboka ko twagera no ku Mana. Rero ubutumwa bukomeye bw'Imana ni ukuba Imana yari iri muri we mu buryo bw'umeze nk'Imana, ariyo Mikayire. Rero tubona ko Bibiliya ikoresha iri jambo umumarayika ukomeye ivuga ijwi ry'umwana w'umuntu. Reka turebe niba dushobora kubona uyu marayika ukomeye mu isezerano rya kera, itangira 1:16. Marayika wacunguye mu bihe bibi, mu bihe byose. Rero ubwo dufite ikibazo niba dushaka gufata uyu marayika ko ari ikiremwa. Ese sibyo? Ese nde wundi ushobora gucungura? Nta wundi, ni Yesu. Rero uyu marayika ucungura hano ni Yesu. Dukomeze. Mareka w'Uwiteka amubonekera mu kirimi cy'umuriro ukuva 3:2. None wo ninde? Agomba kuba ari Yesu. Kandi iyo aza kuba ari icyaremwe, kuki yari gusaba Mose ko amuramya? Ese ntiyavuze ngo kwe turimwe tuzaye kuko ahagaze ari ahera yahise amuramya? Yego. Rero aha hari umumarayika waramijwe kandi agomba kuba ari Imana yonyine. Uyu ntabwo ari umumarayika waremwe. Uyu ni uwahereye kera kandi ukaba ari azahora iteka ryose. Daba yababaranye nabo mu mibabaro yabo yose na marayika ukora imbere ye. Aho noneho birasobanutse neza, yajyaga abakiza urukundo rwe n'imbabazi ze, nibyo byamuteye kubacungura. Yesaya 33:9. Rero Mikayire na marayika be ni Yesu Kristu n'umukuru nyirijuru, kandi ari n'ikiyoka n'abamarayika bacyo. None ikiyoka ninde? Cya kiyoka kinini kiracibwa ari cyo inzoka ya kera yitwa umwanzi na Satani, ari cyo kiyobya abari mu isi bose, byashuwe 12:9. Birasobanutse neza. Reka dukomeze. None umwanzi yaturutse he? Ezekiyeli 28:13. Wahoze muri Edeni, muri ya ngobyi y'Imana, umwambaro wawe wari ibuye ryose ry'igiciro cyinshi, mu minsi waremewemo ni icyaremwe. Yaba bishaka cyangwa atabishaka, ni icyaremwe. Wari warasigiwe kugira ngo ube umukerubi utwikira. Rero Satani igihe Lusiferi yari umwe mu bakerubi bahagarara imbere y'isanduku y'isezerano, wari utunganye bihebuje mu nzira zawe zose uhereye umunsi waremeweho kugeza igihe wabonetsweho gukiranirwa. Nibanga, kuki ububi bwaje muri Lusiferi kandi yari atunganye uhereye umunsi yaremewemo? Kuki byamubayeho?
nkuko bigaragara yarimanywe n'iki? Yarimanywe umudendezo wo guhitamo. Ni ikiremwa kiri mu ishusho y'Imana. Kubera ko afite umudendezo wo kugenza gute wo guhitamo. Kandi ku rwego runaka yahisemo ko ishyari n'ubwibone ari byo byayobora umutima we. Waracumuye. Icyaha ni iki? Ni ukugomera amategeko y'Imana. Niko mu rwambe rwa Yohana havuga. Mukuri ubwo nibwo busobanuro bwonyine Bibiliya itanga bw'icyaha. Nicyo cyatumye nkwirukana nk'uwanduye nkagukura ku musozi w'Imana. Narakurimbuye wa mukeri w'utwikira we, ngukura hagati muri amabuye yaka umuriro. Ubwiza bwawe nibwo bwateye umutima wawe kwishyira hejuru. Aha tubafite ubwibone, kubengerana kwawe niko kononye ubwenge bwawe. Ubi bwawe bwinshi no gukiranirwa kuva mu bugenza bwawe byatumye wanduza ubuturo bwawe bwera. Rero yahise atangira idini rye bwite. Nicyo cyateye gukongeza umuriro kuvuyemo uragukongora, maze guhindura ivu imbere y'abakureba bose. Ntabwo uzongera kubaho ukundi. Satani bizamugendekera bite ku mperuka? Azarimburwa. Ibyo ntabwo ariko abakristo babyigisha, ariko uko niko biri bivuga. Ibyo turaza kubigarukaho mu buryo burambuye. None masonry ni iki? Masonry mu rwego rwo hejuru n'amahame y'ibanga ya masonry ahuriye he n'iyi nyigisho? Barabigoreka. Ese muribuka izi nyandiko? Reka nzibasomere. Izina Satani mu giheburayo Satani indwanyi bituruka ku nshinga shatana cyangwa se guhangana. Kurenganya byabayeho bwa mbere mu ntambara zo kurwanya izindi mana zose. Jehova ntabwo ari ukurwanya inzoka izavuga amagambo gusa y'ubupfura n'ubwenge n'ibibi no mu mahame. Ni umurwanyi w'abantu. Byanditswe mu gitabo Secret Doctrine cyangwa amahame y'ibanga, umuzingo wa kabiri, page 338. Ibyo bitabo ndabifite mu mwimerere wabyo, ntabwo iba ari ibinyoma. None ab'imbere mu bajezuwiti ni iki inyigisho yabo ivuga ku ihame ry'uko Imana ariyo itwitaho ikadukunda kandi ikadukiza? Ni iki bigisha kuri iryo hame? Bararigoreka. Baravuga ngo Imana yaduhishaga kugira ngo kugira ibyo tumenya. Yego, Imana yaduhishaga kugira ibyo tumenya. Yaduhishaga kumenya ikibi. Kubera ko Imana itigeze ishaka ko hari umuntu waririra ku gituro cy'umuhungu we cyangwa umukobwa we. Iyo niyo mpamvu. Kandi Imana ntiyashaka ko hari umubabaro twagira nk'uko tufite kuri iyi si. Yego, byari kuba byiza cyane iyo tuza kubaho tutari twaramenye ikibi. Byari kuba ari ikintu cyiza, ariko ikibabaje tubana nacyo. Rero barabicuritse ngo umwiza ni inzoka Satani, noneho umubi ni Yave. Mu gitabo Secret Doctrine umuzingo wa kabiri, page 390, abanostic bise Yehova umubi, noneho inzoka na Satani cyangwa ikibi. Rero muri masonry turabicurika. Kandi no mu b'imbere bo mu itorero ry'abagatolika ba Roma, mwibuke ko byarateguwe kandi bikorwa n'ubuyobozi bw'abajezuwiti. Kandi hari icyigisho twabyizeho cyuzuye kivuga ibanga ry'ishimwe bwe bikora mu bwire. Ese muracyibuka? Muri icyo gitabo Secret Doctrine ku rupapuro rwa 480 muzingo wa mbere, ngo ubusobanuro buhabwa ab'inyuma buzana urujijo. Kubera ko Bibiliya ubu iravuga ibihabanye n'ibyo, reka tubirebere ku busobanuro bwabo hanze. Blavatsky aravuga ngo aho Yehova ahinduka Saturne na Mikayire n'ingabo ze. Ese ibyo ntibitangaje? Kubera ko nabo bizera ko Yehova ari Mikayire. Satani n'abamarayika bigometse bagerageza kugaragaza ukuri guhishe mu bupagane bwose. Biratangaje. Reka noneho turusheho kubisobanura. Mu gitabo Secret Doctrine umuzingo wa kabiri, page 580, ngo Mikayire ubwe ni Yehova, umwe mu myuka myiza. Rero niba turi kureba kuri aya mateka, turabona Mikayire uwo umeze nk'Imana n'abamarayika be bari kurwanya ikiyoka cyajugunywe mu isi aricyo ya nzoka. Barabicurika maze bakavuga ngo hoya, umuntu mubi ni Yehova.
ariko bafite uburenganzira bwo kubivuga. N'ubu ibi ni ibintu bidasanzwe kuvuga ko uwaciriwe hano ku isi ari we muntu mwiza. Bari guhamya ko ari we wizihiwe aho yaciriwe aha. Reka tubirebe muri Secret Doctrine umuzingo wa mbere page 71 ngo amatorero yita Satani ngo ni umwijima, aho muri Bibiliya yitwa umwana w'Imana inyenyeri imurika yo mu rutoro rwa Lusiferi. Hari inyigisho yuzuye amahame avuga ko umumarayika ukomeye wakuriye mu kaduruvayo yiswe Lux cyangwa Lusiferi, imfura imurika mu rutoro cyangwa umuntu w'igiciro, itorero ryamuhinduye Lusiferi cyangwa Satani, kubera ko ari mukuru kandi afite imbaraga kurusha Yehova kandi akwiye kwitambira amahame mashya. Birababaje. Ibyasho 12:9. Cya kiyoka kinini kiracibwa, aricyo yanzoka ya kera yitwa umwanzi na Satani. Aricyo kiyobya abari mu isi bose, nuko kijugunywa mu isi, amarika bacyo bajugunywana nacyo. Ibyo ni cyo Bibiliya bivuga. Wahitamo niba wakwizera inyigisho ya Bibiliya cyangwa izindi nyigisho. Bibiliya iravuga ngo yaraciwe. Nab'imbere bo muri masonere bizera ko hano ku isi ari aho yajugunywe, ariko bavuga ko azongera kwiyubaka. Ariko ibyo byose Bibiliya bivuga. Ibyasho 12:10-11, nuko ijwi rirenga rivugira mu ijuru riti, none agakiza karasohoye gasoranye n'ubushobozi n'ubwami bw'Imana yacu n'ubutware bwa Kristo wayo. Kuko umurezi wa bene data ajugunywe hasi, wahoraga abarega ku manywa na nijoro. Rero Bibiliya iravuga ko Satani ari hano ku isi, ntabwo ari umuntu mwiza. Nabo bamunesha amaraso y'umwana w'intama n'ijambo ryo guhamya kwabo, ntibakunda amagara yabo, ntibanga no gupfa. Aha rero Yesu yaje ku isi aradupfira, yatugaragarije ko Imana ari urukundo. Nta gihamya cyiza kiruta iki ngiki: Imana ni urukundo. Rero ushobora kwizera ikinyoma cyabo cyangwa ukizera ukuri. Ibyasho 12:12, nuko rero wajuruwe nawe abaririmo nimwishime, naho wowe wasiwe nawe wanyanja wugushije ishyano. Abo ni abantu benshi n'amahanga menshi, kuko Satani yabamanukiye afite umujinya mwinshi, azi yuko afite igihe gito. Rero Imana igiye kuzagabanya igihe cyayo, Imana igiye kuzarangiza ikibazo cy'icyaha mu gihe gito. Rero nitureba kuri mirongo itangire y'ibyahisho 12, aravuga ngo ikimenyetso gikomeye kiboneka mu ijuru, mbona umugore wambaye izuba, iryo ni itorero ry'Imana rigoswe n'imbaraga za Yesu Kristo, ngo ni ukwezi kwari munsi ibirenge bye. Ayo ni amategeko n'intwaro zo kuyirwanisha. Ni umucyo muto umurika mu mucyo mwinshi, kandi ku mutwe we yambaye ikamba ry'inyenyeri 12, hariho amoko 12 y'Abisirayeli, hari intumwa 12 mu gihe cy'itorero rya mbere, kandi yari atwite nuko atakicwa no kuramukwa, ababazwa n'ibise. Reka tujye kuri uyu mugore maze tumurebe mu buryo burambuye. Maraki 4:2, ariko mwebweho abubaha izina ryanjye, izuba ryo gukiranuka rizabarasira rifite gukiza amababa yaryo. Rero Yesu yiswe izuba ryo gukiranuka. Rero Lusiferi ni we wafashe igishushanyo cy'izuba kandi cyarahoze gishushanya Yesu Kristo, maze atangira kukishyiraho arakiha. Yihaye imigabane yose ishushanya Yesu n'ubutumwa bwiza bwose, arangije abagoreka arabucurika. Ururabyo rwe ruzarama iteka, intebe ye y'ubwami izarama nk'izuba imbere yanjye. Zaburi 89:36. Rero izuba ryakoreshwaga nk'igishushanya Yesu, maze Satani afata icyo gishushanyo akigira icye cyo gusengwa mu mperuka. Zaburi 89:37. Izakomezwa iteka ryose nk'ukwezi, mu ijuru hariho ubuhamya wo kwizerwa. Umuhamya w'iki? Ukwizera. Ukwezi ni gute kumurika? Kumurika urumuri gukomoye ku zuba. Rero umuhamya wo kwizera, ukwizera kuri munsi y'ibirenge bye, ni ugugaragaza icyubahiro cya Yesu Kristo no mu isi. Abo ni abantu be gusa, kubera ko Yesu adakwiye kwigaragariza icyubahiro cye. Ni icyubahiro cye bwite. Rero aba ni abantu b'Imana. Rwa 2 Petero 2:9, ariko mwebwe mu bwoko bwatoranijwe, abatambyi b'ubwami, ishyanga ryera, abantu Imana yaronse, abo ni bo
bantu twari dukwiye kubabo. Yeremiya 6:2 irarushaho kubigaragaza neza. Umukobwa w'i Siyoni ufite uburanga bwiza wadamaraye ngiye kumuca. Ahari ikigereranyo, abantu b'Imana bari kugereranywa n'abakobwa beza. Siyoni aho nihe? Reka tuhasobanukirwe. Yesaya 61:16, mbwire i Siyoni nti muri ubwoko bwanjye. Aho rero hari ukwisobanura. Ubwoko bw'Imana bwageranyijwe n'abakobwa bafite uburanga, abakobwa beza. Yesaya 54:5, kuko umuremyi wawe ariwe mugabo wawe, Uwiteka Nyiringabo niryo zina rye, Uwera wa Isirayeli niwe mucunguzi wawe. Azitwa Emmanuel, yise Uwiteka aguhamagaye nk'umugore w'igishushanyo ufite agahinda ku mutima, nk'umugore wo mu busore iyo asenzwe, niko Imana yawe ivuga. Ese uyu ni Maria cyangwa n'ubwoko bw'Imana? Mu by'ukuri n'ubwoko bw'Imana. Hosea 2:19, kandi nzakwishingira ubu wanjye iteka ryose, n'ukuri nzakwishingira ubwanjye ubu wanjye nkiranuka ngaca imanza zitabera. Nkagukunda kandi nkakubabarira, ndetse nzakwishingira ubu wanjye nkubere umunyamurava, kandi uzamenya Uwiteka. Rero twashyingiwe Yesu Kristo. Ugushyingiranwa ni umushyikirano hagati ya Kristo n'ubwoko bwe. Birababaje kubiteka ubukwe butagaragaza uwo mushyikirano uri hagati ya Kristo n'itorero rye, ariko birakwiye. Birakwiye bagabo mukunda abagore banyu nk'uko Uwiteka yakunze itorero rye. Kandi Imana yanjye nta na rimwe impatira kugira icyo nkora, ntabwo impata yandemanye umudendezo wo guhitamo. Rero niba ukwiye guhitamo Yesu ni byiza, kandi niba ukeneye guhitamo undi nabyo ni byiza, gusa uzarira umunsi umwe. Ibyo niko Yesu abivuga. Kuko mbafuhira ifuhe ryo mu buryo bw'Imana, si ifuhe rya kimuntu. Ko nabakwereye umugabo umwe ari we Kristo ngo mubashyingire mumeze nk'umwari utunganye. Rw'Abakorinto 11:2. Ibigereranyo biri hano biratangaje. Umugore ni itorero. Nuko atakishwa no kuramukwa, ababazwa n'ibise. Ibyasho 12:2, abyara umwana w'umuhungu uzaragira amahanga inkoni y'icyuma. Ibyo ni mu byahishuwe 12:5. Umwana we arasahurwa, ajyanwa ku Mana no ku ntebe yayo. Rero mu bwoko bw'Imana niho hazaturuka Mesiya. Yohana 4:22, dore mwebweho musenga ibyo mutazi. Yesu yabwiraga umugore, kandi Yesu we yabivugaga nk'umuyahudi ati, dusenga ibyo tuzi kuko agakiza kava mu Bayuda. Ubwoko bw'Imana. Rero mu bwoko bw'Imana niho Mesiya agomba guturuka. Zaburi 2:9, ndavuga rya tegeko, Uwiteka yarambwiye ati, uri umwana wanjye, uyu munsi ndakubyaye, nsaba nzaguha amahanga ngo abe umwandu wawe, nabo ku mpera y'isi ngo ubatware. Uzabavunaguza inkoni y'icyuma, uzabamenagura nk'ikibumbano. Imana izatsinda muri iyi ntambara iteye ubwoba. Ibyahishe 19:15 aravuga ngo, mu kanwa ke havamo inkota ityaye kugira ngo ayikubite amahanga, ayaragize inkoni y'icyuma, yengesha ibirenge mu muvure w'inkazi y'umujinya w'Imana ishobora byose. Umujinya w'Imana si umujinya wacu iwushyira hanze itarakaye, ahubwo iwushyira hanze ibabaye iri kurira. Yesu 12:3, mu ijuru haboneka ikindi kimenyetso, mbona ikiyoka kinini gitukura gifite imitwe 7 n'amahembe 10, no ku mitwe yacyo gifite ibisingo 7. Umurizo wacyo ukura 1/3 cy'inyenyeri zo ku ijuru. Satani ari hano ku isi ubu, ahagaze imbere y'uwo mugore waramukwaga kugira ngo namara kubyara gihere ko kirye umwana we kimusotsobe. Kandi igihe Yesu yavukaga, Satani yari yiteguye kandi yari ategereje kugira ngo arimbure uwo mwana. Yohereje abasirikare b'Abaromani ngo bajye kwica abana bato b'abahungu bari bari muri icyo kirorero. Kandi habonetse imirambo myinshi y'abana aho hantu hose. Uyu munsi mu bigo by'abihaye Imana bimwe ushobora kuhabona utwo duhanga twabo bana, maze bakavuga ngo ni abana bo Herodeshe muri icyo gihe. Babatemesheje inkota, ariko Imana yarinze umwana wayo maze bahungira muri Egiputa. Ariko nyuma Satani yaje kumwica aramubamba. Kuko ibihembo by'ibyaha ari urupfu, ariko Imana y'Imana n'ubugingo buhoraho muri Yesu Kristo umwami wacu. Abaroma 6:23. Maze nyuma
azamurwa mu ijuru aho yicaye iburyo bwa data kandi azagaruka aje kwima ingoma ye kandi ndasenga ngo twese tuzabe mu ruhande rwe. Reka noneho turebe ku ruhande rw'umurwanyi. Reka turebeho Abaheburayo 14. Nuko rero nk'uko abana bahuje umubiri n'amaraso, niko nawe ubwe yahuje ibyo nabo, kugira ngo urupfu rwe aruhinduze ubusa, ufite ubutware bw'urupfu ari we Satani. Rero Satani yari azi ko yenesheje Yesu, yari azi ko yamufashe mpiri. Rero ukugaragara kwa Kristo nk'aho atsinzwe kwahindutse intsinzi ikomeye by'iteka ryose. Rero itorero ryo mu isezerano rya kera ryari riyobowe kandi ririnzwe n'Imana kugira ngo rizahamye kandi ribyare Mesiya. Ibyesho 12:13 ni uku cya kiyoka gihiga wa mugore wabyaye umuhungu. None yaba ari Mariya? Ni iki iki kiyoka cyakoze nyuma y'uko Yesu asubira mu ijuru? Ni iki Satani yakoze? Yarenganyije ubwoko bw'Imana. Rero ikiyoka Satani yahadukiriye abahamya Yesu Kristo. Yesu 12:6 umugore ahungira mu butayu, aho ni ahantu ho kuba abantu baciriritse ahataba abantu benshi. Ubutayu ni ahantu humutse hihishe ahitaruye ahandi hantu, ngo ni ahantu yiteguriwe n'Imana kugira ngo bamugaburire yo kumara iminsi 1260. Yesu 12:6 ibyo twari twabyumvise mbere. Reka turebe ku busobanuro bwa Giburayo ukuntu buhura hano iminsi 1260. Ntujye mbyesha 12:14 naho tubafite ikigeranyo nk'icyo. Kandi uwo mugore hari umugore ahabwa amababa abiri y'ikizu kinini kugira ngo agoruke ahungire mu butayu ahantu he aho agaburirwa igihe n'ibihe n'igice cy'igihe arindwa icyo kiyoka. Rero hari ubusobanuro bigaragajwe mu buryo bubiri hano. Hari ukugaragaza ko iminsi 1260 n'igihe n'ibihe n'igice cy'igihe, ariko byose bisobanura kimwe. Tuhafite umugore, tuhafite ubutayu, tuhafite n'igihe. None ibyo bishatse kutubwira iki? Biratubwira ko icyo gihe cyose ari kimwe. Mu buryo bwa gihanuzi bisobanuye igihe kingana. Umunsi umwe nawo ukunganije n'umwaka. Ezekiyeli 4:6. Rero ubwo iminsi 1260 ya gihanuzi isobanuye imyaka 1260 ya gihanuzi cyangwa imyaka ifatika. Kandi ibi bihe turabifite muri Daniyeli 25 igihe n'igice cy'igihe, Daniyeli 12:7 igihe ibihe n'igice cy'igihe, ni imyaka 3 n'igice ya gihanuzi, imyaka 3 n'igice ugakuba 360 igize umwaka umwe, maze bikangana n'imyaka 1260. Amezi 22 ya gihanuzi ugakuba iminsi 30 bikaba iminsi 1260. Iminsi 1260, amezi 22 bikaba iminsi 1260, byagaragaje inshuro 7. 7 ni umubare wuzuye ubu bwami bwafashe umwanya w'Imana inshuro 7. Ibi twabivuzeho kuva mbere. Iminsi 1260 igihe twavugaga ku byahishuwe igice cya 11. Rero ibi ntabwo ngiye kongera kubitindamo, birahagije kuvuga ko ubwami bw'ubupapa bwatangiye kuyobora mu mwaka wa 538 nyuma mbere ya Kristo, maze burangiza ku mugaragaro mu cya 798 mu ruguma rwica ubwo papa yafungwaga na Napoleon, maze Napoleon ahamya ku mugaragaro ko ubu papa buhagaze. Mu kuri Bibiliya ivuga ko urwo ruguma ruzakira kandi azongera yigaragaze nk'inyamaswa kandi isi yose izamukurikira. Ariko muri iki gihe cy'imyaka 1260 cyatangiye muri 538 mbere ya Kristo kikarangira mu cya 798 nyuma ya Kristo, ubupapa bwarenganyaga ku mugaragaro ubwoko bw'Imana bwaje guhunga ndetse bujya no kwihisha mu butayu. Uko bara 1:51-53 haravuga iby'ubuturo bwera bwari bwubatse hagati y'abantu, kandi Yohana 1:14 Yesu ari hagati y'ubwoko bwe. Ubuturo bwera, inzira y'agakiza. Yesu niwe rembo, Yesu niwe gitambo, Yesu niwe kweza, Yesu niwe mucyo w'isi, Yesu ni umuhuza, ni umutsima w'ubugingo,
niwe udukiza ingaruka z'icyo amategeko asaba. Ayo ni amateka y'ubuturo bwera, atwambika gukiranuka kwe. Ibyo byose nibyo bishushanya Yesu Kristo. Itorero mu butayu n'ubuturo bwera mu butayu ni ihuriro ryiza riri hagati y'isezerano rya kera n'isezerano rishya. Rero intego ya Satani yari iyo guhangana n'itorero ry'Imana, kandi ababaye kuko atigeze anesha Yesu Kristo. Yesu Kristo yarazuwe mu bapfuye, yari abizi ko intambara ye itsinzwe, ariko Satani yakomeje guhatiriza. Ninde wari ugiye kuba inkota ye? Ibyo 17 aravuga ngo mbona umugore wicaye ku nyamaswa itukura yuzuye amazina yo gutuka Imana. Ibyo twabirebyeho mu buryo buhagije ngo mu ruhanga rw'afite izina ry'amayoberane ryanditswe ngo Babiloni ikomeye nyina wa Maraya kandi nyina w'ibizira byo mu isi, ibyo 17:5. Ibyo twabirebyeho mu buryo burambuye. Amayoberane ya Babiloni ikomeye, umujyi wa Babiloni wabayeho ubwo Imana yabusanyaga indimi z'abantu ku munara w'Ibabeli. Ijambo Babiloni mu byahishushanya idini ry'amayoberane, kandi Babeli irindi rembo rigana ku Mana ni ubundi buryo bwo gusengwa. None niki ubu bwami bushushanya? Icya mbere bushushanya ubushobozi bwa kimuntu. Icya kabiri ijambo ry'umuntu, bahinduye ijambo ry'Imana, nibo bagiye kuzajya batanga gahunda bagenderwaho, nibo bagiye kuzajya batanga amategeko y'ukuntu imirimo yawe yakukiza. Uko wakizwa n'ibikorwa byawe, amategeko y'umuntu, uko guhindura no guhindura amategeko y'Imana, cyane bagendeye ku burenganzira bwa muntu n'imigenzo y'abantu. Imana ivuga ko dukwiye guhita mu rugambere rw'abami 18:21. Nuko Eliya yagira abantu bose arababwira ati, muzageza he guhera mu rungabangabo? Niba muzi ko Uwiteka ari Imana, nimumukurikire. Kandi ari Bali nawe abari bumukurikira, ese aho ntarimo guhitamo? Yego, turacyafite umudendezo wo guhitamo, dushima Imana. Rero ubu bushake bwo kwihuza n'igice cy'ubupagani wahozeho guhera kera, Satani abantu b'intwari bagerageje kubihagarika, ariko ubuhakanyi burakomeza kugeza mu itorero, keretse bake basigaye, uretse ko nabo baje kugendera munsi y'ubutegetsi bwa gipagani. Byanditse mu gitabo The Two Babylon, page 93. Rero ubupagani bwinjiye mu itorero buri kwigaragaza nk'ubukristo. Twabonye kuri ibyo bishushanyo igice cy'ukwezi n'inyenyeri bishushanya kuvuka kwa Mesiya uzabaha imbaraga zo kuba ibigirwamana kandi mu kubaho by'iteka. Kandi bari bafite imisengere imwe nk'iyo muri Mesopotamiya nk'uko yari no muri Egiputa, aho bari bafite ubutatu bwa Isis, Horus na Set. Abanostics ubutumwa bwiza barabugoretse, maze twebwe batugira Imana, naho Yesu bamugira Satani. Izuba ryahindutse isoko y'ubuzima bufatika, inzoka yohinduka isoko y'ubugingo bw'iby'umwuka. Escapulas ihinduka itanga ubugingo, kandi ibashyigirwa mana cy'inzoka. Kandi mu buryo bwose yari umukiza ukomeye, mu buvuzi, muri za farmasi, farmasia bisobanuye ubupfumu, ni ijambo rimwe. Ijambo ry'ubupfumu ni farmasia, niko biri na hano. Azaba umukiza cyangwa se inzoka bayigize umukiza. Aha tubafite amayoberane y'ubugome mu rwa kabiri rw'Abatesalonike 2:7, kandi tukagira amayoberane ya Babiloni ikomeye mu byashi 14:5. Rero ni ubundi buryo bwo gukizwamo. Gukaru gati Timoteyo 4:4, kandi bazizi bamutwe ngo batumve ukuri bazabiba bakurikiza imigani y'ibinyoma. None ni gute ushobora kurwanya uyu mugore mu buryo bugaragara no mu buryo bw'iby'umwuka? Ariko igihe cyo kujijwa Uwiteka yarakirengagije. Iri somo ndarikunda cyane. Byashikozwe n'umwaka 17:30. Kubera ko abantu bakunda kubaza ngo none se bite ku bantu bari kubikora batabizi? Bite ku bantu b'abagatulika uyu munsi baramya Imana bashingiye ku bumenyi bwo bafite buturuka ku mutima nama wabo? Bite kuri bo? Ese ubwo bazarimbuka? Hoya. Mu gihe cyo kujijwa Uwiteka yarakirengagije. Ukutamenya kwabo, Imana yarakwirengagije. Imana ibacira urubanza ikurikije umucyo bakiriye ndetse no mu bushobozi bafite bwo gukora ibikwiriye bishingiye ku bumenyi bwabo. Iyi ni Imana itabera. Ibyo ndabikunda. Nuko uzi gukora neza ntabikore bimubera icyaha. Yakobo 4:17. Aho hari ibindi.
Mwani magambo iyo uzi by'ukuri biba icyaha iyo wakoze ibitandukanye nuko kuri wo irengagije. Ubwo icyo kibi icyaha. Ubwo rero ubu byiyemeje. Ibisobanuye ko uyu mugabo Constantine yanditse amategeko ya mbere arwanya amategeko y'Imana kandi umuntu wese utaragenderagaho mu gihe cy'ubukristo bwa kera yararenganywaga, ariko nabo bamunesheje amaraso y'umwana w'intama n'ijambo ryo guhamya kwabo ntibakunda amagara yabo ntibanga no gupfa. Byashyuye 12:11. Rero aba barenganyijwe ku bw'igitero bagabweho n'iki kiyoka. Rero ubukristo bwa kera bwari bushingiye bwose ku ijambo ry'Imana, kandi bari bizeye ko batsindishirizwa n'ubuntu bwayo ibahereye ubusa kubwo gucungurwa kubonerwa muri Yesu Kristo. Abaroma 3:24. Ntacyo nakora kugira ngo nemerwe n'Imana. Ntacyo. Ibyiza byose nkorana umusaruro w'ubuntu bwe bukiza. Rero ntabwo nshobora kwiguriza inzira ijya mu ijuru. Ntabwo nshobora gushyira amafaranga mu gaseke ngo ngure ijuru. Ntabwo ibyo bishoboka. Ese ibyo byari imikorere y'ihe? Imikorere yo mu itorero ryo mu gihe cyo hagati. Rero itorero ritunganye rihabanye n'iryo torero ni ubutegetsi bw'Imana, ni ijambo ry'Imana, amategeko y'Imana, inyigisho z'Imana. None ni icyo Robert Schuller yavuze kuri ibi. Yaravuze ngo hoya, ibyo byose twabonye si ukuri, dukwiye kuva mu byibukamana rishingiye ku Mana, dukwiye kuba ibyibukamana rishingiye ku muntu. Ese ubwo ntituri gusubira mu idini ry'Abanyababuloni? Rero ari mu bagize Babuloni, inyigisho ze ziri hasi. Rero ahari amadini abiri atandukanye ahanganye. Uwo mugore yari yambaye umwenda w'umuhengeri n'umuhemba, yararimbishijwe n'izahabu n'amabuye y'igiciro nyinshi n'imaragarita mu ntoki ze, yari afite igikombe cy'izahabu cyuzuye ibizira n'imyanda y'ubusambanyi bwe. Ibyo twabyizeho mu cyigisho cyuzuye, ntabwo ngiye kubisubiramo. Ariko iri ni idini rifite icyo rigamije. Byashe 17:1-2, ngwino nkwereka iteka maraya ikomeye azacirwaho. Yicara ku mazi menshi, ni abami bo mu isi basambanaga nawe. Aribyo twabonye twize icyigisho cy'umuryango w'abibumbye n'ubuyobozi bushya bw'isi, ngo basambanaga nawe. Abari mu isi bagasinda inzoga arizo busambanye bwe. Kandi si yose ubu yizera aya mahame adahuyise, adashingiye kuri Bibiliya. Ubukristo bwabaye gikwira, bwahindutse idini gikwira. Ni abapagani nk'uko bahoze, amafuti na ruswa byinjiye mu itorero nk'umwuzure. Byanditswe Where's Church History, papa 54. Uku niko bimeze. Ibyahishuwe byabivuze imyaka myinshi mbere y'uko bibaho ko inyigisho z'Ababuloni za kera zizinjizwa mu itorero. Kandi kubera iki? Abefeso 6:12. Kuko dukirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware n'abafite ubushobozi n'abategeka y'isi y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Turamya Imana, kandi badushaka kuramya Imana tugomba kwitega umujinya Satani azaturakarira. Abantu benshi abafata mpiri bakamukurikira. Ariko iyo ugumanye na Kristo, iyi niyo ntambara ikureba. Uzayirwana kandi ntibazigera bagutsinda na rimwe. Kugeza ugiye mu gituro ntabwo uzigera utsindwa. Ariko inkuru nziza ni uko utazigera uyirwana wenyine. Harusha Satani imbaraga, kandi yamujugunye hano mu isi amukuye mu ijuru, kandi azanamujugunya mukure mu buzima bwawe. Kandi ari bihamya by'ibyo. Mwitegereze ukuntu abantu benshi bo muri iyi si barenganyijwe kubwo guhagarara ijambo ry'Imana. Ntibashobora kwirwana. Rero ijambo ryose ry'umwami wa Babuloni yavugiye ku ntebe y'ubutegetsi bw'ikigirwamana cy'izuba ryabaga ari itegeko. Icyo yavugaga cyose cyabaga ari itegeko. Ariko Bibiliya iravuga ngo kandi niwe mutwe w'itorero. Yesu niwe mutwe mubiri. Niwe tangiriro, niwe mfura yo kuzuka mu bapfuye kugira ngo abe uwa mbere uhebuje byose. Abakorosayi 1:18. Namadini 2. Uyu munsi dufite ubupapa buvuga ngo ubutware bwose buri munsi birenge byanjye, kandi ari n'ubukristo. Ubukristo nyakuri buvuga ngo ubutware bwose buri munsi birenge bya Kristo. Kandi abo bombi ntabwo bazigere bahuza keretse uguhangana. Hazabaho intambara. Amateka ari kwisubiramo. Ntugire amigisho kibajwe, ntukabyikubite imbere, ntukabikorere. Kuva 24:5.
Rero hari ibyo bari bafite uyu munsi dushobora kuba dufite ibishushanyo byinshi bibajwe. Mwibuke ibyo Ezekiyeli yavuze mu gihe cye, Ezekiyeli 18:16. Mbona ku irembo ry'urusengero rw'Uwiteka, hagati y'umuryango n'igicaniro, abantu bagera nko kuri 25 bateye imigongo ku rusengero rw'Uwiteka, bareba iburasirazuba kandi basengaga izuba berekeye aho rirasira. Aha hari ukuramya izuba. Rero bari bateye ingoro umugongo, kandi Imana yari yarubakishije urusengero ku buryo nibarusengeramo bazaba batandukanye n'iyo misengere ya gipagani. Ibyo biratangaje. Muraza kubona impamvu mukanya. Bateye urusengero umugongo maze berekera iburasirazuba. Biratangaje. Bari bateye umugongo urusengero. Izuba ryari ikigirwamana gikuru gifite abakiramya benshi. Iyi ni inyandiko itangaje. Izuba uyu munsi rifite abarisenga muri Persia, muri Buperesi no mu bindi bihugu. Uku ni ukuri, ikintu cya cyami cyerekeye izuba ni ukuba rikoreshwa nk'ikimenyetso cya Yesu ko ari izuba ryo gukiranuka. Rero itorero ryo muri ibi bihugu bisa n'ibyavuga ngo mukomeze kubaha izina rya kera rya gipagani rizakomeza kwezwa ritunganye, kandi icyumweru cya gipagani cyeguriwe Balda cyahindutse icyumweru cya Gikristu cyerejwe Yesu. Byanditswe muri Catholic World yo mu kwa 3:844 ku rupapuro rwa 809. Icyumweru cyari umunsi w'abanyamahanga baramirizagaho mu bumbe w'izuba. Abakristu bahisemo gukomeza kwizihiza uwo munsi n'iryo zina kugira ngo ritagaragara nk'iribi, kandi ibyo bigatuma habaho kwihuza n'umunyamahanga. Rero ibi ni by'ubugaturika bwa Roma bwakoze, barabikoze. Kandi imisengere y'izuba ya kera n'ubu iracyariho n'uyu munsi. Muri Egiputa, izuba ryashushanywaga n'ikidomo kinini cy'umutuku. Turaza kuvuga ku kidomo cy'umutuku kinini. Muraza gutungurwa n'icyo kidomo kinini, aho kijeje isi n'inyoni ikigirwamana cy'izuba. Aha ni mu ngoro ya Hathor, kandi iyo ni imiterere y'ibyo bigirwamana. Uko ni ugutwita kw'izuba no kubyara kwaryo. Kandi aho ni imiterere imwe y'Abanyegiputa, uku ni ukuvuka kw'izuba maze rikavuka. Rero ubwo ikigirwamana cy'izuba kiba kiravutse, ni imyemerere imwe nk'iyo mu idini ry'Abazteka muri Mexique, umugore kubyara ikigirwamana cy'izuba. Kandi aha hari intebe ya cyami y'ubwami bw'Abanyasri Lanka, kandi hari izuba na kimwe mu bigize imisengere. Hari intebe ya cyami y'Abafarawo, babaga bafite izuba kuri yo, kandi intebe ya cyami y'Abaromani nayo yari ifite izuba kuri yo. Abo bose barabagize amadini ya kera gipagane. Nujya mu myemerere y'Abanyegiputa, uzasanga bari bafite uruziga rutukura ku mahembe, kandi uzabona intare zisigasiye uruziga rw'izuba mu buheza jisho. Ibyo byari bigize imyizere y'Abanyegiputa. Nituriramo muri iyi minsi yacu, mu kwa kabiri cyangwa mande wari umunsi w'ukwezi moon, kandi hari n'ikigereranyo cy'aba Anglo-Saxon n'ibigirwamana bya gipagani by'abanya Scandinavia Tyr, kimwe mu bigirwamana bya kera byasengwaga mu buryo bwa Norse cyahujwe n'umubumbe wa Mars. Niyo mpamvu dufite Tyr's Dark Tuesday cyangwa kuwa gatatu. Kuwa kane ari Wednesday, ni umunsi wakuwe kuri Woden, nanone uzwi nka Odin na Thor, ikigirwamana cy'inkuba cya kera cy'ubwoko bw'Abadage cyahujwe na Thursday cyangwa kuwa gatanu, nkaho cyari kingana n'ikigirwamana cy'Abaromani cya Jupiter aho ni kuwa gatandatu cya Friday. Iryo ni izina ryiswe rikomotse kuri Frigg, umugore wa Odin, wari nyina w'ikindi kigirwamana cya gipagani cyitwa Balda. Aho murabona ibyo byose, umunsi wa Saturn cyangwa Saturday wa karindwi niwo ukurikirwa na Sunday ku cyumweru, umunsi wo kuruhukaho nk'uko n'uyu munsi wahirizwa. Ibyo byanditswe muri The Sun and Myths and Earth, izuba mu myizere no mu bugeni. Iyo ni inyandiko ya UNESCO. Rero bari kutubwira aho iyo minsi yose yaturutse n'uko nihura no kuramya izuba kwa gipagani. Nureba kuri Glovanian afite izuba, kandi hari icyigisho tuzavugaho cyangwa cyo twavuzeho kitwa Vino ya Babiloni. Niba ushaka gusobanukirwa n'ibishushanyo ibyo ubugaturika bukoresha bigendanye no kuramya izuba, Isis, Horus na Set, ikirango cy'ubujezuwiti cy'ubutegetsi bwabo gisobanuye Isis, Horus na Set ari bwo butatu bw'Abanyegiputa. Kandi ibi bimenyetso byose ushobora kubibona muri Basilica, mu nyubako za kera z'Abaromani. Biratangaje cyane, imisaraba iraho, ibimenyetso by'inyoni, ibimenyetso by'imisengere y'ibigirwamana byose. Kandi iki kiri hano kiratangaje cyane.
Iki ni ikigirwamana cy'izuba Helios mu gituro cy'abapagani cyavuye mu 1574 munsi y'ingoro ya Mutagatifu Petero. Murabona ko Vatikani yubatswe ku butaka bw'ingoro za gipagani. Buri katedrali mu isi yubatswe ku butaka bw'ingoro za gipagani. Aho bishoboka hose. Rero hari ibisabwa byagombaga kugenderwaho. Hari inyubako aho bishoboka zerekeye iburasirazuba kandi ibyo bihabanye n'ibyo Bibiliya ivuga mu misengere ikwiriye. Nujya ku butaka bw'Abanyavatikani, hari uruziga rw'izuba runini ku isi, uruziga runini ruri mu ruziga rwigana intebe y'Imana, ariko uruziga ruri mu ruziga. Uru ni uruziga rw'imirasire umunani nanone rwitwa uruziga rw'izuba, kandi akenshi bavuga ko ari intebe y'ubwami y'Imana. Aha hari ikimenyetso cya shamashi, kandi murabona ko gifite imisaraba ibiri, umwe ufite imirongo igororotse undi ukagira imirongo yihese. Gifite imirongo yihese gishushanya abagore, gifite imirongo irambuye gishushanya abagabo. Icyo ni ikimenyetso cya shamashi, kandi shamashi yari ikigirwamana kingana na Pan. Pan ni ikigirwamana cy'ishyamba. Diana yari umufasha we, yari ikigirwamana kazi cy'ishyamba. Rero niba hari ibyo ukeneye kureba mu cyiciro cyawe cy'ishyamba, uzagende urebe kuri icyo kirango. Wowe ubwawe nabyiboneye kuri uyu munsi mashyamba yanyu, hari ikimenyetso cya shamashi, biratangaje cyane. Kandi murabizi ko amashyamba uyu munsi afatwa nka yera kubera ko Pan ari aho ngaho. Kandi aho hari ikindi kimenyetso, ikimenyetso cy'uruziga cy'Abaperesi, kandi aha hari ikimenyetso cy'Abazoroasia, kandi aha uzakibona no muri Bombay, baragikoresha uyu munsi. Uzakibona mu batambyi b'Abazoroasian bakiriho n'uyu munsi. Ubu ni uburyo bw'imisengere. Urumuri ni ikimenyetso cy'izuba muri Bombay. Aha hari abatambyi bakigendana urumuri, ikimenyetso cya shamash. Ibimenyetso byo kuramya izuba uzabisanga mu Buddhism, uzabisanga mu Islam, uzabisanga mu mirasire y'abayinyang, mu miramirizi y'abayinyang. Ubumenyi bw'ikiza n'ikibi, kigabo n'ikigore, Ankh, uzabisanga ahantu hose. Vishnu, Zoroaster, Quetzalcoatl, hano hari Mitsutom, uzayisanga no muri katedrali y'abagatolika ba Roma. Hasi ahantu hose, iyi ni imisengere y'izuba gipagani ku rwego rwo hejuru. Uzabisanga muri Chanuk ifite amatabaza 9 arimo kwaka. Naratunguwe ubwo nabonaga muri Isiraeli, maze nkahabona igitambaro kinini cy'abamenora gifite amatabaza 9. Nibajije icyababayeho. Ubu ni ubupagani bwari buri kwigaragarizwa ku bikuta byabo aho muri Isiraeli. Nujya mu Buhindu, Elef umubare wa mbere aha ifite ibishushanyo by'izuba kuri Yahoda yicaye ku nzovu irimbishijwe ibishushanyo by'izuba. Inzovu mu Buhindu Elef bisobanuye uwa mbere. Uwa mbere rimwe ni ikimenyetso cya Lucifer. Ugiye mu myizerere yose ya kera, Horus ashushanywa n'inyoni yo kuribwa. Nujya mu myizerere y'Abahinde ku isi, nabo uko niko babishushanya ikigirwamana cyabo. Nujya mu bapfumu ukomeye w'Abahinde, abashaman, uzabona ko inyuma y'uburyo bw'imisengere y'izuba, ubu ni nabwo buryo bw'imisengere yabo uyu munsi, nta cyageze gihinduka. Nujya mu bwami bwa Asante, bafite Anubis, bafite imfunguzo nk'uko bimeze mu bupapa. Bafite uburyo bwose bw'imisengere y'izuba, ukwezi, inyenyeri n'imyambaro yose y'imihango uzayihasanga, urugero mu bihugu by'iburasirazuba. Ibyo byose ni ibimenyetso by'imisengere y'izuba. Aha hari itsinda ry'abakarismatike ryari rigiye gusenga muri Isiraeli. None ibi bimenyetso biri mu majosi yabo ni ibiki? Ese bihuriye n'ubu Kristo? Ubu ni uburyo bwo gusenga izuba bwa gipagani, nta kindi. Aha hari uburyo bwo gusenga izuba n'uyu munsi. Aha ni mu Bwongereza, aha ni Stonehenge. Kandi aba ni abadruid. Mwitegereze ukuntu abadruid baba bambaye nk'ababikira. Mu by'ukuri nta tandukaniro bafitanye, keretse ko ababikira benshi batazi ko bafite imisengere y'abadruid, kandi birababaje cyane. Imihango y'abanyaburayi yo gusimbukira mu izuba, yo kuramya izuba, ni ibintu Imana yanga. Ni imihango y'abadruid. Stonehenge ni urugero. Ubu Stonehenge ni ahantu h'ingenzi cyane. Barabona ko Stonehenge hari uruziga rw'amabuye, kandi hari inzira igana kuri urwo ruziga, kuri iyo nzira.
kandi iyo nzira igizwe n'amabuye manini. Nyuma yaho icyo bakoze, batwikira izo nkingi maze bazishyiraho igisenge hejuru. Kandi iyo niyo miterere mfatizo ya katedrali. Kandi nyuma y'izo katedrali ya kera uzahasanga ubusitani bw'uruziga. Kandi ujya hagati mu rwo ruziga uzahasanga ibuye hagati ariyo rimeze nk'akadomo gashushanya imigenzo ya gipagani isobanuye uburumbuke n'ibindi bintu. Kandi nureba muri ubwo busitani bw'inziga uzahabona Pan, uzahabona Diana, uzahabona abafasha n'ibindi bintu byose bihishe mu rwo busitani. Nabaye umwe muri bo mu Bwongereza no mu Burayi, kandi bisaba kuba wafatira ifoto mu kirere kugira ngo ubone iyo miterere y'umwimerere. Rero uyu munsi ujya muri katedrali uhabona iyo nzira ndende, kandi hari n'uruziga rumeze nk'idirishya ari rwo ruzwi nk'idirishya rumuri, kandi n'inkingi nini arizo zitandukanya ibyumba ari byo bishushanya uko amabuye ya Stonehenge ameze. Kandi biratangaje ko ahantu hakomeye ho kuramiza izuba uyu munsi hitwa umurongo ugororotse. Rero iyo ufashe umurongo maze ukawucuturutse i Stonehenge, uzagenda unyura i Paris, unyure no muri Roma, unyure no muri Pyramids, ugere ni imaka mu murongo umwe uringaniye. Ni ahantu h'ingenzi ho kuramiriza izuba. Ni amateka atangaje. Kandi muri izo katedrali uzahasanga ibishushanyo n'ibintu bindi bitangaje. Ibimenyetso by'izuba no gusangira mu Bufaransa ikimenyetso cy'impeshyi, gusimbukira mu biro mu bitaramo bya Mutagatifu Yohana kuramukije cya 19, gusimbukira mu biro n'ibintu n'uyu munsi bigikorwa. Mu gihe cy'ifunguro rya Mutagatifu Yohana baracyabikora n'uyu munsi, bacana umuriro bishushanya intsinzi y'ikigamara cy'izuba. Uyu munsi byitwa ibirori bya Mutagatifu Yohana. Kandi uyu munsi nujya mu madini y'iburasirazuba uzasangamo ibintu byose bimeze gutyo. Bazunguza ibiganza byabo mu mbyino zabo byose n'imihango yo gusenga izuba. Kandi muze kwitegereza uko icyo kiganza kimeze hano. Ubwo ni uburyo bwa kera, ni igishushanyo cya kera cya gipagani, kandi n'upapa uyu munsi buragikoresha, bugikoresha nk'igitunganye. Nujya mu mihango y'abamasoni uzasanga hari imiryango y'abamasoni igikoresha. Ese haba hari abo muzi bagikoresha bari kurahira abaskuti b'abahungu? Uko niko barahira. Iyo ni imisengere y'izuba ya gipagani ikoreshwa n'upapa n'abo bantu bose. Rero ikiyoka cyarenganyije umugore wabyaye umuhungu, maze uwo mugore ahabwa amababa abiri nk'ay'ikizu kugira ngo ahungagure urucyo ahungire mu butayu. Ese murabona uko Satani yigana ibimenyetso byose Imana ikoresha ubwayo? Satani ubwe arabyigana. Mukuri ntabwo aricyo keretse ahungire mu butayu ahantu he, aho agaburirwa igihe n'ibere gice cy'igihe arindwa ikiyoka. Muri 538 kugeza mu cya 1908, aba Waldens, aba Albigens, aba Hino bahunze umujinya wa Satani n'abandi nk'uko bari babishoboye, ariko abandi baratemaguwe. Aba Waldens mu kibaya cy'aba Waldensian ariwe mugore ukiranuka w'Imana yakomeje gucana itabaza ry'ukuri. Ariko icyo bishimiraga rwari urukundo rwabo no kwishingikiriza kuri Bibiliya n'umuhati wari ubarimo wo gushaka guhinduka. Abenshi muri bo bari barafashe isezerano rishya mu mutwe. Mukuri niba hariho abantu bubashye Imana bari abangaba nubwo bari barabaye ibicibwa n'itorero na leta. Igihano cyahawe abavoduwa cyari uko bakurikiye Yesu ngo ko bashakaga gukurikiza amategeko y'Imana. Iyo ni ingingo y'ingenzi cyane kubitandukanya n'amategeko y'Imana. Aba Waldens bemeye kurenganyirizwa kudatandukanya n'amategeko y'Imana. Ibibi biraturuka mu gitabo The Story of Inquisition of Middle Ages. Iki ni igitabo cy'amateka. Abantu benshi bakuye mazu yabo, babakubise kandi bambaye ubusa hamwe n'abagore babo n'abana babo. Abenshi muri bo bishwe urupfu rw'agashinyaguro, bafashe amabuye bakayahondesha imitwe y'impinja. Uko niko babishe mu bisabe mudahira abajezuite. Murabibona icyo bahoye? Babajugunye mu mavumo maze bakabashyiramo umuriro bakabatwika ari bazima. Barababaje bidasubirwaho, kandi abenshi muri bo bicishijwe inkota kandi barafungwa. Kandi ababicaga bavugaga ko ibyo bahora ari ubuhakanyi. Guhitiramo umuntu ibyo akwiye kwizera no gukora. Imana ishimwe ko ntakorera Imana muri ubwo buryo bwo guhitirwamo. Kandi kubw'iyi nyandiko iriho y'ubupapa, turabategeka gukora icyo mwakora cyose kugira ngo murimbure aba bahakanyi bose, mubarimbure muhereye ku madiyosezi yanyu, kandi murimburane n'abandujwe na bose.
mushobora gukoresha imbaraga zose zishoboka kandi muzabarimburana n'abafatanyije nabo. Ntabwo bazigera batinda ku byemezo mwafashe, kandi niba binashobotse bakwifasha n'igikomangoma kuko nabo babafasha kubicisha inkota. Uko niko bagenje. Ayo ni amateka Rukiyoka cyarenganyije umugore, kandi Papa Leo afite umudari uriho umugore ufite igikombe ku kiganza cye. Iyo shusho iri inyuma. Kandi uyu munsi hari bake basigaye mu bibaya by'aba Waldensian bagaragaza uko aba bantu babagaho n'ibyo babakoreye aho ngaho. Kandi itorero rinezezwa no kwerekana Loyola uwashinze aba Jesuite arimo kwicisha inkota abatizera nkawe. Kandi abo babiri ari kwicisha inkota ni Luteri na Calvin bahunze icyo gihugu. Johann Hus yari umwe mu ntwari za mbere. Icya mbere, ntabwo yari yaremerewe kuvuga misa. Icyo yari yemerewe kwari kuvuga gusa ijambo ry'Imana, kandi byari umugisha. Kandi kuri uru ruhimbi icyo ashobora kuhakora kwari kwica ijambo ry'Imana. Ni byiza cyane, imihango yose yarayiretse maze aho umwihariko ijambo ry'Imana ritunganye. Kandi yise Babuloni ko ari Babuloni, avuga ko Papa ari umwami wa Babuloni. Iri niryo torero rye rya kavukire. Iyo niyo ntebe yicaragaho, kandi aho ku gikuta yari afite amafoto, ifoto ya Papa ari kugendera ku ifarashi nini. Kandi hirya yaho yari afite ishusho ya Yesu ari ku cyana cy'indogobe. Maze aravuga ngo, umukuru kurusha undi ninde, umugaragu cyangwa ni shebuja? Ni ikibazo cy'ingenzi cyane. Yaje gupfa ku by'imyemerere ye, maze aragambanirwa. Kandi aha ni bamanikaga imibiri y'abatariziraga kimwe nabo. Iki ni igishushanyo cy'abahugeno twakivuzeho. Hariho Martin Luther na Melanchthon, ni abantu b'intwari, ariko akenshi tuba dushaka abantu nka Petero cyangwa abantu nka Yohana. Martin Luther, John Wycliffe, John Knox, Tyndale, Calvin, abo bari ababwiriza bakomeye. Icyo kiyoka gicira amazi menshi ameze nk'uruzi inyuma y'uwo mugore. Niki Papa yakoresheje amahanga yo mu isi ngo abe ariyo akora ko karengane? Yakoresheje by'umwihariko Ubufaransa, mbega igihano buzahanwa guhera mu gihe cya Clovis bitewe nibyo bakoze guhera mu gihe cy'abahigeno barenganije aba Albinians mu itorero ry'aba Bartholomew. Ukwicisha inkota kw'abahigeno n'abafaransa, mbega igihano bazahabwa n'intambara y'abafaransa n'ibindi bintu byose. Ariko isi iramutabara, yasamye akanwa kayo imira uruzi cya kiyoka cyaciriye. Byashyo 12, 15, 16. Byashyo 14, 15 aravuga ngo, nuko arambwira ati, y'amazi wabonye wamara yicaraho niyo moko y'amateraniro y'abantu n'amahanga n'indimi. Ntabwo dukwiye kubikeka. Rero ibihugu byarohejwe ngo birenganye ubwoko bw'Imana, ariko isi ahataba amazi hafunguye aho guhungira, hafunguye aho guhungira, maze barahonga baza hano muri Leta Zunze Ubumwe. N'uyu munsi baracyaba muri kino gihugu. Abasigaye mu rubyaro rw'aba bantu bajye muri Afurika maze batangira ubuzima bushya, kandi ikimenyetso cyabo gishushanya umudendezo, ariko mu bigaragara harimo akababaro. Nicyo abamasoni. Ikiyoka kirakara wa mugore kiragenda ngo kirwanye mu rubyaro rwe basigaye. Uyu mugore yahungiye mu butayu mu gihe cy'imyaka 1600, ariyo igeza mu mwaka w'1798 nyuma ya Kristo. Maze agurukira ahantu hashya ubu hamaze guturwa cyane, kandi ubuprotestani buratuza mu isi nshya. Maze muri ubwo buprotestani havukamo itsinda ry'abasigaye. Ikiyoka kirakarira uwo mugore ariryo torero, maze kiragenda ngo kirwanye abo mu rubyaro rwe basigaye. None abo ni bande? Na hano hari ibibagaragaza, ni abitondera amategeko y'Imana kandi bafite guhamya kwa Yesu Kristo. N'iryo tsinda turaza kubabona muri Bibiliya aba ari bo. Nkeneye kubamenya. Abo basigaye ni bande? Batuma icyoka kirakara, bakurikiza amategeko y'Imana kandi bakagira guhamya kwa Yesu. Kandi ibyo ni iki bisobanuye?
Daniel aravuga ati maze icyo gihe Mikayeli wa mutware ukomeye ujye ahagarikira abantu bawe azahaguruka hazaba ari igihe cy'umubabaro uhereye igihe amahanga yabereyeho ukageza icyo gihe nuko icyo gihe abantu bawe bazaba banditswe mu gitabo bazarokorwa tubayeho mu gihe giheruka umugore mu butayu ari kuvaho ubu ikiyoka kirakariye abo mu rubyaro rwe basigaye aribo bitondera amategeko y'Imana kandi bakagira ugamya kwa Yesu ariko Mikayire uhagarara imbere azabari mbura kandi narakurimbuye amukerubi utwikira we nicyo cyanteye gukongeza umuriro ukuvuyemo ugakongora maze ngahindurira ivu imbere y'abantu bawe bose Ezekiyeli 20:13-18 iyi ntambara iri hagati y'izi ntambara zikomeye izi mbaraga ebyiri zikomeye Mikayeli n'amarayika be n'itorero rye ari ryo mugore na Satani n'abamarayika be n'itorero ry'Ababuloni izo mpande zombi zigiye kuzarwana biheruka kandi ni ingenzi cyane kumenya niba impande zombi zizaneshanya ibyo bizaba bitangaje ese byagenda bite niba muvuga ngo uruhande rumwe ruzatsinda tuzabibona hahirwa abamese ibishura byabo kugira ngo bemerwe kwegera kuri cya gito cy'ubugingo kandi banyure mu marembo binjire muri rwa rurembo byashuye 12:14 rero nibyo igiciro cyinshi kwitondera amategeko y'Imana atari ukugira ngo ubone umwanya mu bwami bwo mu ijuru ahubwo kuko uhisemo kubaha Imana aho kubaha umuntu iryo ni ryo zingiro ry'ikibazo ni ikibazo cyo kubaha guturitse mu rukundo atari ukubaha kugira ngo ugire icyo ubona atari kugira ngo ugire icyo ubona Bibiliya iravuga ngo agahinda ko mu buryo bw'Imana gatera kwihana ariko hari n'agahinda kadatera umuntu kwihana none ni itandukaniro riri aho agahinda kataganisha mu buryo bwo kwihana n'agaterwa n'igihe n'igihombo ntabwo ari agaterwa n'ibyo wakoze gusa agahinda gatera umuntu kwihana n'agahinda gatewe n'uko wasobanukiwe ko uri umunyabyaha kandi ko ufite ikibazo kubw'ibyo ukaba ukeneye umukiza kandi iyo umaze gusobanukirwa na Yesu Kristo maze ukaguma muri we ahita agushoboza kweza ibintu byose bibi waba warakoze bidatunganye ni Yesu ubikora ntabwo ari njye ubikora kandi ni kubw'ubuntu bwe nkizwa yego rero bitondera amategeko y'Imana ariko atari kugira ngo babone ijuru ahubwo kubera ko bitangiye kandi kububaha umukiza wabo umucunguzi wabo amadini abiri ahanganye ikiyoka n'umugore wambaye ibyera n'abamukomokaho bitondera amategeko y'Imana kandi bakagira no guhamya kwa Yesu Abefeso 4:5 haravuga ngo hariho umubiri umwe n'umwuka umwe nk'uko mwahamagariwe ikiringiro kimwe cyo guhamagarwa kwanyu hariho umwami umwe no kwizera kumwe n'umubatizo umwe ese imyizerere igihumbi yaba iganisha abantu he mu ijuru cyangwa ni nukwizera kumwe niho uganisha abantu mu ijuru nukwizera kumwe kandi mugoroba turaza kwifatira umwanzuro uruhande dukwiye kujyamo ni guhitamo uruhande rumwe cyangwa urundi kandi ni ingenzi cyane kubanza gusobanukirwa n'izi ntambara n'intambara ikomeye hagati y'imyizerere ibiri y'ibihangange imwe irigisha ngo mukwiye kubaha umuntu iyindi yo ikigisha ngo mukwiye kubaha Imana kandi iyo myizerere yombi igiye kuzarwana mu cyigisho cyeje nimugoroba byose tugiye kuzabishyira hasi maze tureke Bibiliya aba ariyo izivugira kandi tuzahita tujya ku mbarutso y'ikibazo maze tuzarebe mu bindi byigisho bizakurikiraho urwana n'undi wariwe n'umusaruro uzavamo uwariwo nuko ugutabara kw'Imana kuzagenda muri Bibiliya tugiye kuziga ibyo bice byose bitangaje igice cya 10, igice cya 14, igice cya 12 n'igice cya 13 byo twamaze kubibona tugiye kwiga ibice biheruka
uguhindurwa kw'ibintu byose. Ntimuzabure muri ibyo byigisho kuko aho niho hari igisubizo giheruka. Uramutse utabisobanukiwe, wazakomeza gusa kumenya ibibi, ariko ntuzigera umenya igisubizo cy'ikibazo icyo ari cyo. Imana ibahe umugisha ubwo mukomeza kwitabira ibingibi kandi tuzabona n'ejo.